Bimeze neza, ndashima Imana n'abantu bake. Mbe, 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 mbe. Harazamo na nuza. Yes. Turabasuhuje abakurikiye .org TV show, mukomere cyane. Akazuba ndabona muri iyi minsi kameze nabi, ariko nako ni umugisha, byose ni mu bushake bw'Imana. Reka dusuhuze abadukurikira muherereye mu ntara zitandukanye z'u Rwanda. Reka dusuhuze abaherereye iburasirazuba, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba. Ariko nanone reka dusuhuze cyane abaherereye mu murwa mukuru w'u Rwanda, Kigali. Meze mute? Ntabwo twakwibagirwa abo mu ntara ya gatanu ya diaspora, abanyarwanda muba hanze amakuru. Abakongomani bavuga ikinyarwanda, namwe mukomeze kwihangana nubwo ibihe bitameze neza, ariko igihe kimwe bizagenda neza, turabizi. Rero nk'uko mubibona kuri kamera, nk'ibisanzwe twongeye kwakira umutumirwa wacu ariwe twita DJ Bo, DJ Boss. DJ Boss, bimeze bite? Meze neza. DJ Boss aka Barahurura. Ntabwo ari bya bindi. Suhuza abakurikiye .org TV show. Nabasuhuza mwese mwese cyane, amahoro y'Imana, amahoro y'Imana abe muri mwe. Amahoro y'Imana abe mu badukurikiye. Mu badukurikiye .org TV show. Kandi utajya usenga? Wenda ndasenze, reka nsengera mu rugo. Ayiwe. .org .org TV show. Nsengera mu rugo mu gikoni. Ariko harya uheruka kutubwira ko wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Mu wa kabiri segonderi? None ko kuvuga .org TV show bikunanira? Ni uko akazuba kaba kageze mu bwonko kakabukoramo mu bakiriya. Vuga .org TV show twumve. .org TV show. Ntabwo ari bya bindi. DJ Boss. Karame. Bimeze bite? Ko morale yawe isa naho ari hafi ya ntayo? Ngo irahari. Irahari? Nta gatwenge kawe ko ntako, kuko ntabwo. Oya, iranse ko ntabwo yabura. Ntabwo yabura. Tekereza. Kutayishyizemo ngo twumve, seka twumve. Buriya reka mbabwize ukuri, guseka byongera iminsi yo kubaho. Byongera iminsi yo kubaho. Byongera iminsi yo kubaho no gusura, byose bijyanye. Harya DJ Bo, ubushize watubwiye yuko wakoraga wacuruzaga indirimbo. Nacuruzaga indirimbo n'amafilimi bihwaniramo. Urahomba? Bigomba bibaho, ariko bigomba bibaho. Abadukurikiye bihangane, agakorora k'izuba. Ni izuba ryinshi, imvura iheruka kugwa nyuma y'isi. Warahombye bihwaniramo? Bihwaniramo. Indirimbo n'amafilimi? Indirimbo n'amafilimi byose. Nta muntu wigeze gutuburira amazi se, mu gutuburira igihe wakoraga akazi ko gucuruza indirimbo n'amafilimi? Wowe ntabwo byabura. Ntabwo umuntu byabura. umukubita umupfundikira ikibiribiri. Ni abantu nka bangahe watuburiye bakagaruka kukureba? 8000. Abantu 8000? Mbese waba warahaye serivisi abantu 8000, warangiza ugahomba? Buriya guhomba biterwa n'iki? Biterwa harya ngo wakundaga iki? Nakundaga iki? Ivi na ivi. Ya, ivi na ivi. Ivi na ivi, kopo kopo. Ivi na ivi, kopo kopo. Ntabwo ari bya bindi ya. DJ Boss. Harya watubwiye yuko unywa inzoga? Inzoga ndazinywa, ahubwo. Rimwe ndazinywa, ahandi nkazireka. Uri umunywi wa cyane? Nshobora kuba nywa ibibindi 10. By'urwagwa cyangwa bya dunda ubwonko? By'urwagwa bivanye na dunda ubwonko. None se DJ Bo, nk'umuntu wacuruza indirimbo, buriya se ari indirimbo uzira? Indirimbo zindi ntabwo zabura, zibarahurura se. Yiririmbe twumve. Nyine ndabatekereza, nyiririmbe sizi, byaragiye kubera inzoga nyinshi. Nta ndirimbo uzi n'imwe? Oya, Warazicuruzaga. Ngo barahurura iyo bashwanye baracugusa, niyo nta yindi. Ni iyande? Eh, Ni uwuhe muhanzi? Eh, Mahani Boni, nimba ari Mahani Boni. Ayiwe, ntabyo uzi? Oya, ndabizi. Ushobora kuba urimo kudutuburira, DJ Bo. Oya, gutubura ibintu bikaba byinshi se? Uri kudutubura, ntabwo wigeze ukora mu kazi ko Oya. gucuruza indirimbo n'amafilimi. Hari igihe umuntu atubura imyaka ikaba myinshi. None se umuntu utazi indirimbo n'imwe, ukaba nta filime n'imwe uzi, ubwo wacuruzaga iki? Indirimbo nzi ni iya Bruce Melody, anananananananana Gaterina, ya yindi harimo igikorwa kimeze nka Serugwijo. Katerine? Eh. Ah, nayo ntabwo yizi neza, cyangwa nuko umaze iminsi utabikorana? Bimaze no gusaza, byaratebeye, umutima uraranduka, ubwonko buvamo. Dore nta nubwo ugisusurutsa abantu. Ntawe utekereza bo, ntabwo ari bya bindi. Ntabwo ari bya bindi? Eh, ntabwo nanyweye tukanywa ukumva ntabwo kageze. Ahubwo nashaka kugusobanuza nkareba umuduga. Umuduga wamye utubwira mu bihe byashize, umuduga ni iki? Eh, ni umuntu ufite umuduga uri gutsura umubiri. Umuduga ntabwo uwuzi? Umuduga. Ejo bundi nibwo namenye umuduga icyo ari cyo. Eh, mbo umuduga. Eh, dusobanurire, umuduga ni iki? Umuduga se ni umuntu ufite amatama manini. Ntabyo uzi. Ndagukosora, ahubwo uyu munsi urava hano ubimenya. Eh, mbo eh. Umuduga ni iki? Umuduga ni imodoka. Ni imodoka. Ni ururimi rw'Ikirundi. Umuduga bisobanura imodoka. Imodoka. Abadukurikiye batubwire muri comment, hagati yanjye na DJ Boss, uri kuvugisha ukuri Ufite uma ninde? Ufite amatama ninde? Oya, turi gusobanura ijambo umuduga. Umuduga, umudingiri. Umudingiri? Ni umuntu barazanye uruda, wagira ngo wamukoraho ukagira ngo uri kwimura firigo. Yenda umudingiri byo, kubera yuko ari wowe ubizi. Oya, mfite n'umudingiri da. Reka reka, niba umudingiri ari uruda runini, ubwo se urwo ruda rwawe ni runini? Ni runini, uru nguru rujyamo ikensi ebyiri. Ubutaha uzashyiremo ibideyi, twereke abantu ko warwaye urushwima. Oya, iyo rushwima rutuma umuntu yiyahura. Rutuma umuntu yiyahura? Eh. Akiyahura se kubera ko yarwaye urushwima? Ni urushwima ze, kuko bazanye umudingiri ukaze. Ubu se DJ Bo, mu ndirimbo twaririmbaga twamamaza umusaza wacu Perezida wa Repubulika, ntayo wibuka ra? Indirimbo se? Si Bonjour se? Bonjour iri mu ndirimbo baririmbiye umusaza. Ndirimba twumve. Bonjour, eh, Bonjour. Iyo Bonjour. Ah, Bonjour, sorry, ntabwo ari indirimbo bo, indirimbo ni tuzamutora. Ye, turirimba twumve. Tuzatora Kagame kuko yari umuntu mwiza. Eh. Bo ntabwo ari bya bindi. Ndakuvumbuye. Ndakuvumbuye, ntabwo Oya, nibyo. Nta kintu uzi rwose, DJ Bo. Oya, ubu ngubu umaze gusaza. Umaze gusaza. Nazanye udutama, ehe. Nsigaye nambara ingofero kubera ko Ah, twongere kwibutsa abadukurikiye kuri Dot All TV Show, iki kiganiro tugikoze bwije, muraza kutwihanganira, hari aho muri buze kubona kigaragara, ahandi kitagaragara neza. Muraza kutwihanganira, niyo masaha tuboneye. DJ Boss aba yibujije, niyo masaha tuba tumuboneye, ariko nanone aba agomba kuduha ibyishimo. DJ Boss. Karame. Harya wari utubwiye ngo umudingiri ni iki? Umudingiri ufite, ni umuntu ufite uruda runini, wamukoraho kugira ngo uri kwimura firigo. Wamukora ukagira ngo uri kwimura. Naho aha rya ndirimbo ngo waturirimbiye ngo ni iyihe? Barahurura se. Ya, iyo ndirimbo twakoresheje mu matora. Tuzamutora Kagame. Uzamutora Kagame. Kuko yari umuntu mwiza. Ayiwe. Akunda igihugu. Ninde wayiririmbye? Bo uwo muntu se ndamwibuka se ida. Ntabwo mwibuka. None se DJ Boss, akazi kawe ku munsi ugasoza saa ngahe? Saa 11. Saa 11. None ubwo abagukunda bagukurikira si bagiye kuzakubura? Oya, ntabwo bazambura, ni saa 11 za mu gitondo. Ako kagofero se kagufasha iki? Iyi ni ingofero ya gisirikare, nawe se nambara burangiye ndi umusirikare. Urashaka kuzaba umusirikare? W'igihugu, apana w'umuza wa pirate. Nibyo. Urabona ko ari iya gisirikare nambaye. Kubera iki wayihengetse gutyo? Ejo bundi navuye ku rugamba ndatsindwa. Noneho nawe uri mu ngabo za Kongo? Ninjye manya nari ndimo bankubise isasu mu burungusiri bw'umutwe bihwaniramo. Nawe uri mu bamanitse amaboko? Dore nagize gutya ngo nkwi bo hey. Ayiwe. Bo narashe abantu 10,000 ingunga. Ubu se niba udashobora kurwana ngo usoze intambara, ubwo twagushyira mu kihe cyiciro? Ubwo uzi impamvu? Bo ni ukuvuga ngo ejo bundi abantu twari turi kumwe ku rugamba bakoze impanuka, bacika amaguru, bacika umugongo, umutima uraranduka, roho ivamo. Ubwo turagushyira mu basirikare rero b'ibigwari. Civilian niko nitwa. Turagushyira mu basirikare b'ibigwari. Ba civilian. Abasirikare b'ibigwari batazi kurwana. Ariko nta musirikare w'ikigwari wambaye ingofero imeze gutya. Ariko se ubundi abasirikare mwese bo kwa Tshisekedi mwese si muri ibigwari sha? Oya, turi ibigwari, ariko tuzabakubita paka imitima iranduye. M23 muzayitsinda? Ejo bundi namenyemo umuntu gerenade amaso, njya kubona aturumbutsemo, none twamwise matoroshi. Ya. DJ Boss. Karame. Amagambo ashize ivuga. Oya, ntabwo ari bya bindi tuzazinywa n'umutima utuje, ako karimbura kazi. Ntabwo nkazi, komeza twumve. Tuzazinywa n'umutima utuje, tuzimare mu gihugu no mu nda y'isi. Mu nda y'isi se habamo inzoga, DJ Mu nda Boss? y'isi, buriya ahantu haba inzoga ni mu nda y'isi. Mu nda y'isi ni he? Mu nda y'isi se ni aha munsi y'itaka. Ko numva umugani uvuga ngo mu nda y'isi ni kure? Mu nda y'isi ni kure, ariko ni munsi y'itaka. Ni munsi y'itaka. Iyo umuntu yitabye roho, akitaba Imana, roho ikavamo, aba agiye mu nda y'isi. Abagiye mu nda y'isi. Hari uwuzi ari umuzimu, ariko abandi. None se DJ Boss, cyangwa muzazinywa muzimare mu tubari? Harya bazishyira mu majerekani cyangwa ni mu macupa? Mu macupa. Ubwo muzazima rero muzimare mu macupa. Tuzazimara ku buryo no mu mitima umuntu azaza akazigura. Mu mitima ya hehe? Mu mitima y'abantu bazicuruza. None se inzoga iba mu mutima? Uruzi ibya muntu abanza acuruze, arabanza akazinywa, akazihaniza, akazangiza. Umunsi umwe nzagufata akavideo wasinze mushyire ku karubanda. Oya, ibyo bintu Imana yarabiciye. Nzajya mbanza ngo umenyeshe ko ngiye kugutamaza. Njyewe navuye ku ikosa ejo bundi, narashe abantu 10,000 Oya, icyarimwe. Kandi amaboko warayamanitse. Oya, narayamanitse, ariko aracyakora. Perezida wanyu Tshisekedi. Uwawe tuzamuha nyuma. Ndashaka kuza mu gihugu noneho nkataha. DJ Boss. Karame. Ubu se ubuzima bwifashe gute? Akazi kawe ubu ukora muri iyi minsi hari icyo bitwaye? Oya, ntacyo bitwara, ariko rwigendaho ntabwo gusa ejo kibondo. Wanyoye iki? Ndi gutura umubiri W'ibiryo? Yewe, nariyamamo iminwa menshi. Wanyoye amamininwa. Amamininwa barayarya cyangwa barayanywa? Uwacu urayahuta. Urayahuta? Eh. Mwese guhuta ni ukurya? Ni uguhuta. Oya, hari ukurya, hari no guhuta. Nyine guhuta hari guhuta. Eh. Hari ukuntu umuntu ahuta arimo kunywa. Wowe keretse umuntu ufite iminwa minini yareduye. Oya, nk'umuntu uhuta isosi aba ari kurya cyangwa aba ari kunywa? Aba ari kunywa akanarya. Aba ari kunywa akanarya? Cyane. Ese agakorera ibintu bibiri icyarimwe? Byose. Urimo wese urahuta. Gukora izina ivi ugakora na kopuko bo. Kandi se kopokopo yo ni ibiki? Eh, Kopokopo yo ni ibiki? Kopokopo ni ukugorora umugongo. Umugongo? Eh. Reka da. Umeze nk'uyu araka, ni ukuvuga ngo rasoro z'umugongo ziba zaravuyemo zikaguruka. Nibyo. Eh, ibyo bose. Eh. Ah. Urize se arya ngo Ndi gutsura umubiri ubundi zamamo iminwa Iyo utuze n'amazi umubiri ngo y'imvura. Uvuga ngo iki? Wese ute kibondo. Ubwo se uri ikibondo? Oya, dore iki ni ikibondo cyane. Ubwo Mu gihe narabyarana imisokoro ivemo, ngomba gutsura umubiri. Yego. Eh, Dede Bo, eh. reka tugushimire. Cyane, murakoze. Burije. Burije, tuzabonana nyuma y'ibi. Burije, dore nta nubwo amashusho arimo kugaragara. Niduhura hakiri mu masaha ya kare tuzakora ikiganiro kigaragara neza. Abari buze kureba ikiganiro baze kwihangana. Sawa, murakoze. Ya, reka dushimire abadukurikiye. Eh. Badushimirire twumve. Amahoro y'Imana abarinde, murakoze cyane. Oya, babwire. Good bless you. Babwire ngo abatarakora subscribe bakore subscribe. Bazikore cyane, Imana izabaha umugisha mu mitungo yabo y'ububuno no mu mbavu zabo bazigorore. None se? Kuri Dotoro TV Show mugerageze mukande subscribe, muduhe na n'iki n'utunu. Ah. Okay. Eh, Reka dushimire abadukurikiye, turabashimiye. Twongere twibutse abakurikira .org TV Show, ibiganiro byacu ni akagaruka. Mutwandikire muri comments, ubutaha turashaka kujya tujya kubashakira abatumirwa ahantu henshi hagiye hatandukanye. Mudutize amaboko nyabona, mujye muri comments mutwandikire, mutubwire ibitagenda kugira ngo tumenye ibyo dukosora. Mukomeze rero mukore subscribe, mukore share, mukore like, kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure, twaguke. Umuryango mugari wa .org TV Show ube munini. Ubutaha tuzagaruka mu bindi biganiro by'ubundi bwoko, kandi tubijeje yuko uko iminsi igenda ihita bizagenda birushaho kumera neza. Mukomeze kugira amahoro, naho ubutaha. Ciao ciao.